Ndagusuhuje, ndabizi ko niba uri umwe mu bajya bakoresha urubuga rwa Mifotora cyangwa se e-recruitment, urunguru dukoresha dusaba akazi, dukora ibizamini bigiye bitandukanye, wagiye ubona impinduka zigenda zibamo. Uyu munsi nje kukubwira impinduka z'ibizamini zabaye kuri uru rubuga ndetse n'akazi gatangirwaho. Harimo turabizi nk'uko twari tubimenyere cyangwa se mbere uko byari bimeze, hari imyanya y'akazi bakoraga ibizamini bibiri akenshi, ndetse hari n'imyanya wasangaga ikorerwa ikizamini kimwe, cyane cyane nk'imyanya y'uburezi iyo cyari ikizamini cyanditse gusa cyangwa se written exam. Ariko hari n'indi myanya wasangaga abandi bakora cya kizamini cyanditse written exam, nyuma bakazakora ikizamini cy'imbonankubone cyangwa se interview mu rurimi rw'icyongereza. Ariko niba ujya ukoresha uru rubuga cyane, ndakeka uri umwe mu babonye ko mu myanya yose itangirwa cyangwa se ishyirwa kuri uru rubuga rwa Mifotora bongeyemo ikizamini bita psychometric test. Iki kizamini abantu benshi cyangwa se iyi test abantu bakomeje benshi kugenda banyandikira inbox bambwira ngo nzabasobanurire uko iriya test imeze, ese ni test imeze ute, ese bisobanuye iki. Benshi mbese wabonaga byabacanze, n'abantu benshi bafite ibizamini by'akazi wumva batazi icyo bari bukore, kuko imyanya yose inyuzwa kuri uru rubuga ubona ko iki kizamini cyongewemo. Rero muri iyi video ndagusobanurira uburyo iyi psychometric test icyo ari cyo, ndetse n'ibice yibandaho iyo bari kukubaza ese baba bagamije kumenya iki, ese ni ibihe umuntu uri kukubaza muri iki kizamini yibanda ku biki, abashaka kumenya iki, byose nibyo ngiye kugusobanurira. Reka nkwibutse rero, niba utarakanda subscribe aribwo tubanye bwa mbere, yikande, cyangwa se utarako ukore like, ndetse iyi video nubona ari ingirakamaro uyisharinge inshuti zawe mu magroup agiye atandukanye. Niba ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi ushobora kutwandikira muri comment section ukandikamo igitekerezo cyawe, niba hari icyo wumva twakwigisha nacyo ukakitubwira, cyangwa se ukatwandikira kuri iyo WhatsApp urimo ubona aho ngaho muri description y'iyi video. Yes, tudatinze rero icyo ngiye kugusobanura icyo bita psychometric test. Ubundi iki kizamini ni ikizamini ubona cyongewe muri iyi myanya y'akazi, ndetse ni ikizamini cy'ingenzi cyane. Ubundi psychometric test ni ikizamini batanga bagamije gupima ubushobozi bw'ubwenge ndetse n'imyitwarire cyangwa se amarangamutima yawe mu kazi. Baba bashaka kumenya ese ubwenge ufite ni ubuhe, ese imyitwarire yawe, ese ubushobozi bwawe ni ubuhe. Rero iki kizamini twavuga ko kiba kibanda ku bice bine, ari byo ngiye kukubwira. Nagerageje gusamarayizinga cyangwa se kunyuramo muri make ibice bine. Igice cya mbere turasangamo n'icyo bita IQ test. IQ test cyangwa cognitive ability test. Ahangaha ni bakubaza muri iki kizamini abagamije kumenya imikorere y'ubwenge cyangwa se ikigero cy'ubwenge bwawe buriho, ndetse bigendeye ku buryo umusubiza. Wenda urugero hano uri kukubaza ikibazo ushobora kukubaza ngo wenda niba imodoka iri kugenda ku birometero 30 mu isaha, mu minota 30 iyo modoka izaba igiye ibirometero bingahe. Yes, niba uri wa muntu ufite IQ hejuru uzahita umusubiza vuba vuba. Ariko nujya kumusubiza ukabona amanje gutekereza, ukabona byagucanze, ahangaha biba bivuze ko IQ yawe cyangwa se ikigeranyo cy'ubwenge bwawe kiba kiri hasi. So iyi rero iki ni kimwe mu gice bibandaho. Uzizere ko niba ugiye gukora ikizamini uzahura n'ibibazo bipima ubwenge bwawe, barebe ubwenge bwawe aho buhagarariye. Yes, nibyo ushobora gutsinda ikizamini ariko IQ yawe iri hasi pe, ikigeranyo cy'ubwenge bwawe kitari hejuru. Turakomereza ku kindi gice cya kabiri aho psychometric test yibandaho, nicyo bita personality test.
hano personality test ahangaha umuntu kubaza uri kukubaza abagamije kumenya imico n'imyitwarire yawe, character, personalities zawe ni izihe. Ese uyu muntu ni umuntu ufite iyihe mico? Uyu muntu ubundi muri we akunda iki? Ese uyu muntu bibanda ahangaha ni kuri personality. Iyo atari mu kazi aba ari mu biki? Aba ari mu kabari, aba ari muri siporo. Ese muri societe ubanye ute n'abandi? Ni ibyo ngibyo ahangaha ukubaza abagamije kukubaza. Ngira ngo ni ikizamini cyiza cyane, mwumva ko ibintu byicibandaho cyane cyane kugitsindwa. Niyo watsinda ibindi urumva ko uba ufite amahirwe make yo kuba wabona akazi, kuko nyine ahangaha bibanda kuri wowe ugiye mu kazi. So ahangaha rero tuvuye kuri personality test, ikindi psychometric test ukubaza yibandaho nicyo bita aptitude test. Aptitude test ikindi gice cya gatatu nacyo bibandaho. Ahangaha bibanda kureba ku bushobozi runaka wowe wifitemo bwo kuba wakora ako kazi. Yes, ahangaha ndaza kukubwira hano ni icyo bibandaho. Wenda turavuga urugero, hano bazakubaza ese uri wa muntu ushobora kujya imbere y'abantu ukaba wavugira imbere y'abantu nta bwoba? Ese uyu muntu ugiye kujya muri aka kazi afite iyihe talent? Ese uyu muntu ni wa muntu ukunda gukina umupira, arabyumva cyane? Aha bibanda mu bintu runaka ushobora wowe kuba ufite, ariko cyane cyane bigashobora kuba bya supportinga ka kazi kabo. Wenda urugero, hari abantu tuzi ko bazi gukorera hamwe, cyangwa se bazi gukora icyo bita group work, cyangwa se bifitemo ikintu cyo kuyobora. Akaba ari wa muntu iyo mwakoranye ukaba utakifuza kubona ko nta wundi wamusimbura. Rero ahangaha kuri aptitude test aha bibanda ku bintu ufite cyangwa se ku bintu uzi gukora. Urugero, wenda tuvuge ugiye gukora akazi k'ubuaccountant cyangwa se ubucungamari, ariko uri n'umuhanga mu bijyanye na mudasobwa. Ese urumva ko ibyo ngibyo ari ibintu byuzuzanya? Wenda urugero, ugiye gusaba akazi ko gutwara imodoka mu kigo runaka, ku driver cyangwa se ku bushoferi, ariko wenda urugero wabayeho n'umukanishi cyangwa se umutekinisiye mu bijyanye n'imodoka. Urumva ko ahangaha ni bya bintu ubuzi bishobora gusapotinga akazi, ngira ngo byumvikanye. Ku kintu cya nyuma ari nacyo dusorezaho, cyangwa se igice cya nyuma nacyo bakunda kwibandaho muri iki kizamini bakubaza, nicyo bita situational judgment test. Situational judgment test ahangaha rero ni agace ka nyuma, ndetse ho baba bagamije kuba bareba imyitwarire yawe mu kazi. Ahangaha bakubaza ibibazo bishobora kuba biri related n'akazi, ndetse bakareba n'imyitwarire wagira. Wenda urugero, ahangaha bashobora kukubaza ngo, ndaguha nk'ikibazo, umukozi mugenzi wawe akoze ikosa, ariko nibibe ngombwa ko iryo kosa boss bikaba bigaragara ko atari buze kurimenya. Ese wowe wakora iki? Ahangaha nyine imyitwarire yawe mu kazi niyo baba bakeneye kumenya. Situational judgment test. Ese umuntu nakorana nahura n'abandi bantu bizagenda bite bakorana? Ese igihe boss azakubwira nabi mu kazi uzitwara gute? Ese igihe umushahara uzaza watinze ni situation uzaba ufite mu kazi? Ese uzakomeza kuzinduka, uzakomeza gukorana umuhate, bizagenda bite? Ibi nibyo baba bakeneye kumenya. Ibi nibyo ukubaza iki kizamini abajya akeneye kumenya. Abakeneye kumenya iki kizamini nicyo gishatse gusobanura ku bantu mwari mwarambajije icyo psychometric test icyari cyo, ngira ngo murasobanukiwe.
yes. Kandi niba ubone iyi video igufashije, yisharinga inshuti zawe ntacyo bitwaye, uraba udushyigikiye natwe. So reka ngusezere, ninjye nitwa Ngirumwami Samuel, ni kuri NGS Empire. So bye bye, Imana ibarinde.